muhoza wanjye uri ku mutima wanjye iteka ryose ubona zongoroka isi yose Musatuzi Bishop Musatuzi we ubwo aho usatura twamaze kuhamenya buri muntu wese yamaze gusobanukirwa aho usaturira naho ngaho rero urumva so my dear turakwinginze tukwamagana ku manywa y'ihangu urumva nukuvuga ngo wahanutse nta muntu muhana turakwinginze na mushimire wawe na nuwo bita mico myiza turabinginze mwibwirize amavuta aho mwayakuraga turahabonye ejo bundi mufasha abantu mu batotobetse ngo amavuta ngo murasengera abakozi ntabwo ikibazo itorero ryari rifite cyari icy'abakozi itorero ibibazo ryari rifite byari ibyo kurangiza umwuka utari urimo mwiza urumva mu batotobeka amavuta y'amadivorusi kuko mwari mumenyereye ko video ndabona bayikuye ku Mpanuro TV tugezaho amakuru kandi n'ubundi avugwa muri gospel ndakwibutsa gukora subscribe like and share nibaruwa rero nibaruwa zaniye amakuru ababaje amakuru navuga ngo ntago ari amakuru aryohiye umuryango aho urugo rwa Bishop Nyimpeta Anastase rumwe abantu benshi bajyaga bakompreninga aho bavuga ngo umugore wa kabiri noneho birangiye tumenye ko ari n'uwa gatatu kuko hari wa mbere witabye Imana wa kabiri akaba ari we mama Eric cyangwa se mama w'abana biwe rero noneho uyu wa gatatu bashinze urugo itariki 3/12/2022 hari hashize umwaka umwe n'amezi 8 uru rugo rukaba uyu munsi wa none rusenyutse ibaruwa ariko mbabona impamvu mupfa nyine ni ukuyobora amatorero ni ibintu nk'ibyo kuko birimo iki indonke cyangwa indamu birimo amafaranga kuko ni kubona ahubwo no niba mujya gukunda amafaranga cyane mugane muzahanurana niba iturutse kuko ari ifaranga mukeneye mudakeneye kubwira abantu ubutumwa bwiza kubwira abantu ubutumwa bahumuriza kubwira abantu iby'imana yavuze na jenerali kuko icyo gihe niba mwese muri kuganira kuyobora itorero mu guteshanya umutwe muri kuzana amatiku muri kuzana buri wese agasebya undi icyo gihe kugira ngo n'ubundi murazahanira kugira ngo akomeze bamukunde ari guhimba nagiyeyo tumaze kubiganira ariko nkumva umugabo niwe udashaka umugore yego kuko cyane umugabo yavuga ngo umugore ngo amwangira abana ariko ukabona nta mpamvu zifatika akavuga ngo umugore ngo icyo shingira ngo umugore ngo yigeze kuraza umwana mukuru hanze witwa Eric nanjye naramubaje none se ari umwana wa akagenda akaza saa sita za nijoro cyangwa saa tanu yaravuye ni Bugande amakuru nakiriye muri Karembure mu murenge wa Gahanga bavuga yuko ngo uwo musore ni umusore nta nubwo ari n'umwana rega ni umusore hafi y'imyaka 20 na 30 kandi nkumva n'urwego rw'amategeko rugomba kujya ruhana umuntu wafashe umwanya agatesha umuntu agaciro gutyo igihe cyagera akamwangaza mu buryo bumeze gutyo numva bidakwiriye rwose abapolisi kiri wenda nk'amwe mushinzwe ibintu by'iyobokamana mukwiye kugera kwigisha cyane cyane yuko nk'uriya mupasi nta mbuto nigeze mbona yanyereye ku ruhande rwanjye yego iyo ufashe titre ye ukavuga ngo ni Bishop nkareba igikabwe yavuganaga cyangwa se umujinya yabwiranaga umugore we yego imbere y'umuyobozi mbona n'inshingano z'ijambo ry'Imana aba yamaze kuzica kuko yarageze aho ararakara mbonye arakaye ndavuga ntubundi njyewe ndanigende kugeza ubwo nagezeho nkamubwira namubwira ni noneho rengera izina ry'Imana wamenye nuko witwa umenye ko uko iki kibazo nagikemura ese ni ikibazo cyawe kikunaniye wewe iby'abandi
bakugana bo mu matorero yawe ubikemura uti yego bivuze ikirembo nastanze naragusabiye nagusabiye umugere nagufata irembo ariko nanjye unkojeje isoni biri serious to be honest kandi tubwizanye ukuri rero jewe nirinze kuko naraguhamagaye wanga kunyitaba naraguhamagaye wanga kunyitaba ugira hura namboroka nkubaza nti amakuru nibwo ndumva y'amakimbirane hagati yawe n'umudamu wawe n'umwana wawe imeze bite kujya ngo twe telefone hakirikare ariko nastazi wabaye agateranza bakagina wanzamba nta muntu numwe wigeze ushaka ko yakugira inama umuyobozi wa makuru ndi buguhe ko ihangane gatoya ubwo mwashingizaga umwana w'umukobwa ufite ubumuga bwo kutavuga Nastazi yaragukweze araguhamagara nabona gutarabishaka ukuntu araguhamagara wanga gusuzugura umugabo bakwandika ikamba rya kibyeyi kandi wabyaye uwo mwana mamerike yari yicaye aho ngaho aranari uwo munsi agira gahinda keshi aba mama babyaye baravuga batari kuri ya mugore n'inkunguzi wambaye ikamba ry'umwana atabyaye ibintu wabihuza ute n'uburyo Nastazi avuga ngo umwangira abana kandi twe twarabonye ko wamukundiraga abana uri imana ifite ukuntu izabigenza kandi bizagenda neza bisobanuke neza birangire neza Josine imfura yabo uri umudamu wize ufite IQ Nastazi ntiyize umuntu nkawe wize ugasatira masters ni gute ufite science scientifique ikurimo ni gute wafashwe ng'Imana yavuze ukajya kurongorwa mu buryo budateganyijwe utateganyaga kubera ku Imana yari yavuze Imana warayibonye cyangwa kuki utabajije Imana ngo igusange urebe niba Nastazi nyine bitari gukwiye ku mugabo wa by'ukuri koko bikaba byiswe ngo uradivorosheje byiswe ngo warashatse kandi urutwa n'indaya yo kumuhanda kuko indaya ya indayihembwa bitanu n'indaya iraranye n'umugabo buca mu gitondo bayiherekeza neza amahoro ariko we twabonye mu rwandiko ngo utwaye imyenda yawe gusa kandi iyo myenda birashoboka ko ariyo wiguriye kongiye kubashimira mwe bumwese mudahwema kudukurikirana umunsi kuwundi iyi ni Kaze TV Rwanda wowe uri mu Rwanda uri muri East Africa mu bya East Africa wowe uri muri Afrika hirya no hino Zambia Mozambique mwese tubashimire cyane rero abo mu Burundi abarundi mwagumuragumye ndagize bwa kendagize yambu ndabaye yambu abo mu Burundi habari ya asubuhi wewe mtazamaji msikilizaji ambaye unatazama huko nchi ya Tanzania wala nchi ya Kenya ukiwa Uganda ukiwa Kongo ukiwa South Sudan mahali popote ulipo ukiwa Zambia Mozambique nyote ninawasalimia katika jina la Yesu Kristo lipita majina yote aho muri hose rero mwese tubasuhuze tubabwire ngo turabakunda abari mu bihugu byo hanze muri Canada, America, Australia, mwese rero abari mu Bufaransa, mu Bubiligi, mu Budage, mu bihugu bese bya Schengen aho ngaho muri Europe tubahaye yambu turabasuhuje mwese muhabwe umugisha n'Imana ikaze TV Rwanda rero birashoboka yuko utameze neza warabitameze neza ariko tukubwire ngo ibyo ari byose ihangane kandi ukomere nubwo bitameze neza ariko Yesu ari ku ngoma Yesu yaratsinze Yesu yaranesheje twese no turabasuhuje aho muherereye hose ku isi yose bitameze neza humura Imana izabihindura izabigira byiza nubwo babara ariko humura hari uguhozwa muri ibyo yaravuze ngo nubwo hari habarira hari Imana iyo guhoza turabashimiye mwese rero ni mudukurikirane muri iki kiganiro ni ikiganiro cya gospel tugiye kuganira ku bintu tuganira ku bintu bya gospel tukaganira ku bintu bya showbiz ibintu byo muri sekira tukaganira ubuhamya ufite ubuhamya ufite ubutumwa watanga ufite ubuhamya ufite ikiganiro waduha ufite inkunga wadutera yaba amafaranga cyangwa se ibitekerezo byose ni inkunga turabyakira wipfa kuba binyuze mu muyoboro mwiza mu buryo bwibwo bwiza turabashimiye mwese rero mukomeze guhabwa umugisha w'Imana tugendane muri iki kiganiro kora subscribe like na comment hanyuma jewe mubona ni Pastor Claude Niyonzima kuri kamera hari Nathan Soinka rero turabasuhuje mwese mukomeze kubana natwe tugiye kubabwira ngo mbese ni kuki ingo zisenyuka ni kubera iki amase tugiye kuvuga ku kintu cyitwa divorce divorce ni iki divorce izagute umuntu umugabo n'umugore
barashimana bagakundana bakagira ku gitekerezo cyo kubana, umugabo akabaho kujya gufata irembo agafatirwa irembo n'umuryango, nyuma yaho bagapanga itariki y'ubukwe, gusaba no gukwa ibyo bikagerwaho, bagapanga itariki yo kujya mu mategeko ibyo bikagerwaho mu murenge mu irangamimerere, bagapanga itariki baba barapanze n'itariki ya mariage. Ariko kandi ibyo ni ukubera iki? Satani yanga urushako, Satani yanga urugo, ni ukubera iki? Ibyo rero nibyo tuje kuganira muri aka kanya. Turagerageza kuganira, hari bamwe tuza guhamagara, turahamagara bamwe mu bashumba batubwire biterwa n'iki, niyihe mpamvu itera divorce, kubera iki? Nanjye narayikoze, nawe warayikoze, hari n'abatarayikora, ariko abatarayikora tubabwire ngo nyamuneka nimube mugire ubwenge bukomeye cyane. Kubera yuko ibigeragezo byose siko bihitana umuntu, ariko icyo kigeragezo cyitwa divorce mu rugo rwawe, nyamuneka reka tukubwire ngo gikumire kitaraba. Kumira divorce itaraba ntabwo ari byiza. Ese kubera iki tugiye kuganira dutya? Ese umugabo ufite abana, umugore ufite umwana, cyangwa se umugore adafite abana umugabo afite abana, cyangwa se umugore afite abana umugabo adafite abana, ese bazareke kubana kubera yuko umwe afite abana undi adafite abana? Ibyo ni ibiki? Ni ukubera iki? Ibyo bintu byose rero nibyo tugiye kuganiraho, kubera yuko tugiye kuganira ku kintu cyitwa divorce. Iyi divorce turayihera ku mubishopu. Hari umubishopu mwese muzi, abantu b'i Bugande muramuzi, anaitwa jina lake anaitwa Askofu Nyirimeta Anastase, wuko Tanzania, ukiwa Dar es Salaam, ukiwa Mwanza, ukiwa Bukoba, ukiwa Karagwe, ukiwa Ngara mjini, mahali popote ulipo Tanzania, mahali popote ulipo unasikiliza lugha ya Kiswahili, Askofu Nyirimeta wala Bishop Anastase ameachana na mke wake kwa ajili kwa sababu ambayo sisi hatujajua wala tutajua baadaye katika maandiko. Walifanya maandiko kwa karatasi mbele ya serikali kwa kitongoji fulani ambacho tutasoma kwa lugha ya Kinyarwanda. Kwa hiyo Askofu Nyirimeta ameachana na mke wake kwa ajili ya kutotii mambo wala zina za maagano walio agana katika serikali wala mbele ya kanisa Belisheba. So kwa hiyo napenda wapendwa wasikilizaji ambao mnatusikia, Askofu Nyirimeta nyote mnaimuelewa, anatembea mahali popote Tanzania, Karagwe, Ngara mjini, Karagwe, Bukoba, Uganda na penginepo pia. Kwa hiyo Askofu Nyirimeta Anastase mutamuona. Nataka sasa nifafanue tatizo limetokea ni lipi. Nimeona barua inatembea tembea kwa mitandao fulani, kwa hiyo napenda nimuite kwa achikubali tutamuita kwa kipindi hichi, wala na mke wake tutamuita kwa kipindi hichi, mke wake imfura yabo Josine. Mwese rero tubashimire, na ndimo ndavuga mu rw'igiswahili. Tugiye kuganira ku kintu cy'itera divorce no kubera iki. Hari umubishopu witwa Nyirimeta Anastase, ni umubishopu washakanye n'umudamu we. Uyu bishopu yashakanye n'umudamu we tariki 3 z'ukwezi kwa 12 2022. Bishopu Nyirimeta Anastase ashakana n'umudamu imfura yabo Josine, hanyuma bagiranye amagambo akomeye, bagiranye amasezerano akomeye mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Imfura yabo Josine ni muntu ki? Bishop Anastase Nyirimeta ni muntu ki? Abo bose rero tugiye kumanuka umwandiko, kuko nabonye ku rubuga rumwe rwitwa Divine Family, nabonyeho inyandiko y'uburyo bagiye gukora amasezerano imbere y'ubuyobozi bw'umudugudu, ko batandukanye k'umugore atwaye imyenda ye, k'ibikoresho byose bisigaranye Nyirimeta Anastase. So munyemere rero, nagira ngo dusome ubutumire cyangwa se invitation y'ubukwe bwabo, hanyuma byose ubwo tugiye kumanuka umwandiko wose tuwurebe. Tuwurebe ese koko ibi bintu ni ukuri si ukuri. Turasoma ubutumire baduhaye.
ubutumire buragira buti ubonye umugore mwiza ababonye ikintu cyiza akabagize umugisha ahawe n'Uwiteka. Ubonye umugore mwiza ababonye ikintu cyiza akabagize umugisha ahawe n'Uwiteka. Imigani 18 umurongo waho wa 22. Ubonye umugore mwiza ababonye ikintu cyiza akabagize umugisha ahawe n'Uwiteka. Umuryango wa Ndikumana Dominique nuwa Habiyaremye Venerand yishimiye kubatumira mu bukwe bw'abana babo. Imfura yabo Josine na Bishop Nyirimeta Anastase. Ndasubiramo, umuryango wa Ndikumana Dominique nuwa Habiyaremye Venerand yishimiye kubatumira mu bukwe bw'abana babo. Imfura yabo Josine na Bishop Nyirimeta Anastase. Buzaba tariki, buzaba kuwa gatandatu, tariki ya gatatu z'ukwa 12 2022, saa 3 gusaba no gukwa Murera Gardeni Masaka Kigali. Nuvuga ngo Murera Gardeni ni ubusitani ahantu hari tente hitwa Murera Garden, mbese ahantu hasi ahantu hateguriwe mbese hagenewe gusabirwa. Murabona ahantu hamatente bavuga bati itente ahantu runaka azabera ubukwe na ahantu runaka. Murera Garden rero ni ukuvuga ngo ni ahantu hari itente, ahantu bakoresha ubukwe, gusaba no gukwa, gutwikurura, byose bikabera aho ngaho, niho hitwa muri Murera Garden. Hanyuma saa 8 gusezerana imbere y'Imana muri Berisheba Pentecost. Saa 8 gusezerana imbere y'Imana neza, kuko jyewe ndayizi narayisobanukiwe. Ubukwe naragutashye, nijye wa ndaje babwire ngo ubonye umugore mwiza ababonye ikintu cyiza akabagize umugisha mwiza ahawe n'Uwiteka. Imigani 18:22. Umuryango wa Ndikumana Dominique nuwa Habiyaremye Venerandi yishimiye kubatumira mu bukwe bw'abana babo. Imfura yabo Josine, Bishop Nyirimeta na Bishop Nyirimeta Anastase. Buzaba kuwa gatandatu, tariki ya gatatu z'ukwa 12, saa 3 gusaba no gukwa Murera Garden Masaka Kigali. Saa 8 gusezerana imbere y'Imana muri Berisheba Pentecost Dispares Church Masaka. Nyuma yaho abatumiwe bazakirirwa mu busitani bw'urwo rusengero. Kwifatanya natwe bizadushimisha. Bashyiraho telefone Josine, kuri Josine telefone bazishyizeho telefone 1, 2, 3. Hanyuma kuri Bishop Anastase Nyirimeta telefone 1, 2, 3. Kuri Nyirimeta Anastase hariho telefone yo mu Rwanda, hanyuma n'indi telefone ya Prisi 256 7 8 14 5. Izindi zo ntabwo zivuze. Hanyuma rero ndagira ngo turebere hamwe ubu bukwe byagenze bite. Hanyuma ndagira ngo maze kubasomera, hanyuma mbasomere basomere ni barua, hanyuma mbasomere basomere barua. Hari barua zigeze kuri ebyiri, hari barua yabanje gutambuka kuri Divine Family. Iyi ni groupe ya Divine Family ifite icyicaro mu gihugu cy'Ubugande. Divine Family ifite icyicaro muri Leta z'Ubumwe za Amerika muri Arizona, ikuriwe na Bishop Dr. Habineza Claude.
hanyuma ikaba mu Bugande ifite icyicaro ikuriwe n'uwitwa Pastor Daddy akagira n'ikinyamakuru cyitwa Divine Family. Hanyuma rero uru ni urubuga rwa Divine Family TV, uru ni urubuga. Iyi baruwa yashyizwe ku rubuga na Pastor Daddy. Iyi baruwa iragira iti Rwamagana, Rwamagana District, Umurenge wa Muyumbu, Akagari ka Nyarukombe, Umudugudu wa Rukore, Umudugudu wa Rubona. Impamvu ikibazo cy'imibanire. Impamvu ikibazo cy'imibanire mibi y'umuryango. Jyewe imfura yabo Josine washakanye byemewe n'amategeko na Nyirimpeta Anastase kubera amakimbirane dufitanye mudugudu warubona nabaka urupapuro ndabona rudasomeka neza, ntabwo rusomeka neza, ariko ikigaragara cyo hariho n'amanimero y'amatelefone. Hariho ngo ikibazo cy'amakimbirane ubutane ngo ntwaye imyambaro. Imfura yabo Josine handitseho ngo Josine yanga abana ba Nyirimpeta Anastase ngo kubera ikibazo ngo batandukanye kubera ikibazo cyo kwanga abana ba Nyirimpeta Anastase. Hanyuma hakazamo urabona iyi nyandiko ntabwo itomoye neza. Nyuma y'iyi nyandiko ntabwo hariho kashe. Inyandiko urabona nubwo bayanditse baje kuyivuguruza hakoreshejwe indi nyandiko, bigaragara yuko iyi nyandiko itujuje ubuziranenge, bigaragara ko iyi nyandiko yari ifitemo amafikiko. Ndabona rero ahise haboneka indi nyandiko, kuko iyi nyandiko ndabona bayitaginze invites to join live. Inyandiko bahise bayishyira kuri inyandiko urabona yayisigera no kuri za Google. Hanyuma reka turebe imaze kugeraho inyandiko imaze kugeraho uwitwa Pastor Daddy yahise avuga ati nzabarinda yimye igaburo umushumba wa parishi wa Bukuya, none Imana irabanitse amavuta bakoreragamo aragaragaye. Aragaragaye perezida wacu w'u Rwanda Paul Kagame yabise amabandi. None mbonye ko wakubitira imbwa gusutama yazimara. Hanyuma hahise hakurikiraho voice, reka twumve iyi voice ya Pastor Daddy ikivuga icyo yavuze. Turimo turasesengura ibyo twabonye ku mbuga nkoranyambaga. Musatuzi, Bishop Musatuzi, we ubwo aho usatura twamaze kuhamenya, buri muntu wese yamaze gusobanukirwa aho usaturira naho ngaho rero urumva. So my dear, turakwinginze tukwamagana ku manywa y'ihangu urumva. Ni ukuvuga ngo wahanutse nta muntu muhana, turakwinginze na mushimire wawe na n'uwo bita Mico Myiza, turabinginze mwibwirize amavuta aho mwayakuraga turahabonye. Ejo bundi mufasha abantu mu batotobetse ngo amavuta ngo murasengera abakozi, ntabwo ikibazo itorero ryari rifite cyari icy'abakozi. Itorero ibibazo ryari rifite byari ibyo kurangiza
umwuka utarurimo mwiza urumva mu batotobeka amavuta y'amadivorce twari tuvuze tuti ibyo ari byose mamerika yarakunaniye reka tubyemere mamerika yarakunaniye akunanira uri murindi dini none ubwo uje muri adepeli reka byibuze tupfe kurwariza none wa mwuka w'abazimu uvuye Tanzania uje uhuburudutse Iyi ni voice ya Pastor Daddy hanyuma hayisakurikiraho nanone undi wanditse ati kuva uyu munsi ngiye guhamagara Pastor Karangwa John kabisa mugurire soda kuko kunkurira musatuzi mu bitabo by'itorero jyewe ndabimushimiye cyane rwose ngo baramuri muvinze babikoze bukeya hahise haza hakurikiraho umudamu witwa umukundwa ni kuri urubuga yavuze muri iri jwi twumve nawe uko yavuze gashashini wakoze ibima mugane rero ibintu mwamupfa cyane cyane ubanza ari amafaranga uzi ko wasa nka perezida wacu yerekwa tubigira migezo kuko igihe byahereye uko mbibona n'ubwenge ntavuga ariko ndasoma buri segonda mba none onurayini muzanacunge ariko mba mbona mwamupfa nyine ni ukuyobora amatorero ni ibintu nk'ibyo kuko birimo iki indonke cyangwa indamu birimo amafaranga kuko ndi kubona ahubwo no nimujya gukunda amafaranga cyane mugane muzahanurana n'ibiturutse kuko ari ifaranga mukeneye mudakeneye kubwira abantu ubutumwa bwiza kubwira abantu ubutumwa bahumuriza kubwira abantu iby'imana yavuze na jenerali kuko icyo gihe niba mwese muri kuganira kuyobora itorero muri guteshanya umutwe muri kuzana amatiku muri kuzana buri wese agasebya undi tugiye kugira ngo n'ubundi murazahanura kugira ngo akomeze bamukunde ari guhimba kandi ngo hafite ibihano abazavuga imana itavuze rero sinzi impamvu buri munsi ntabwo nabona sinzi ukuntu ibigenge bizatuza pe sinzi ukuntu ibigenge bizatuza cyekana nkaho habayeho kubahima bagafunga insengero nkatwe uko byagenze kuko ndi kubona ntazi buri munsi mpamvu muri gushwana musebyanya sinzi imana iborohereze pe uyu ni umudamu uri kuri urubuga yitwa umukundwa hanyuma hahise hakurikiraho undi witwa Xavier yavuze ati urubuga rwa Divine ni umurongo mugari wo kugaragaza saga zibarizwa mu madini n'amatorero mureke abantu bavuge biremewe na Bishop tumuhaye ijambo Bishop Nyirimeta Anastase nawe tumuhaye ijambo kubimuvugwaho byo kuba yatandukanye n'umugore we Josine hanyuma umukundwa yagarutse agira ati ha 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 n'agafaranga mwana umusaza Xavier aragaruka ati ha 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 umusazi iyi baruwa itakaje amajwi yose y'umuntu wavuzwe muri ibi bintu cyane ari we mushimire kuko niwe watomeje ba mico myiza gutomeza uwo ni ukugonganisha niwe watomeje ba mico myiza ngo basengerwe abantu none amavuta y'igikakarubamba aragaragaye pe ADPR PCIU oye hanyuma tugende tugere ku nanone ahitwa umukundwa yagarutse ati ha birakaze hanyuma uwitwa Ntirenganya Olivier aravuga ati ndagushimiye ku nama utanze nyuma yaho rero hahise haza uwitwa Pasteur Indatwa mwese muramuzi mu itorero Shiru Prayer Mountain niho ateranira numwe mu bashumba b'itorero Shiru Prayer Mountain hariya kwa Bishop Oliver muri Katete mu mujyi hano Nyarugenge aragira ati yashyizeho amaso abira areba no guseka munsi yawe ahita yandika ati ndacika kujya mbasabira aracika kujya asabira abantu abageni
Pastor Claude Niyonzima ari we jewe nanjye nahise babwira nti mwese rero ku munsi w'ejo saa saba muzitegure ikiganiro nzabakorera ubucuku ubusesenguzi kuko nyimara kubona iyi baruwa isirikira. Nahise nihutira kujya gushaka amakuru muri Karembure mu murenge wa Gahanga mu karere ka Kicukiro aho bita Karembure aho Bishop Nyirimete yari atuye n'umugore we Josine, menye amakuru nyirizina amakuru nahawe n'abaturanyi baho basobanuriye bambwiye mu magambo ngiye kubabwira mu kanya. Nyuma yaho rero abantu bagize bati uyu yaje avuga ati Priscilla, reka twumve Priscilla yavuze iki. Mwacho ni ngumusi ni bugufi ngo sini buramba ibinezera byago birashira manuka hindu katugumane gumbana nanje kuko umusu kuze raba burije nusige ndumwe na wundi nisi yiyeyo ntabara tugumane mwa mitugumane gumana gumbana nanje kuko umusu kuze raba burije nusige ndumwe na wundi nisi ngiyeyo ntabara tugumane mwa mitugumane mabuko muki sani wewe ngoma tutabanye sa tani onesha ngubasha bwa wendi bwobo ngiza tugumane mwa mitugumane umana nanje kuko umusu kuze raba burije dusigende umwe na wundi nisi ngiyeyo ntabara tugumane mwa mitugumane mwami no kumu sindashikana ko tubona ubwiza bwawe mw'ijuru niho nzoba mvu ya mu mwiza w'isi tugumane mwa mitugumane gumana gumana nanje kuko umusu kuze raba burije nusige ndumwe na wundi nisi ngiyeyo ntabara tugumane mwa mitugumane. Amahoro y'Imana nabane namwe mwebwe mwizigiye Uhoraho nyine ubutwari bwose waremye isi n'ijuru mu kugendeza mu buntu bwe. Ndabasengeye ngo Kristo agumane namwe, ariko nanone Kristo ngo akunda amukunda ngo aba hafi abamuba hafi. Ni umwami adafata ku nguvu, ni umwami adahata umuntu ngo amukurikire ku nguvu, ariko wowe uwamwizigiye, wowe wamwiringiye, wowe wowe wamaze kumwakira nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, wowe umwiringiye amanywa n'ijoro. Nagira nkubwire ngo uko Yehozikiya n'ubu niko akiri, ushobora kubona ibiteye ubwoba, ushobora kubona ijoro rije ukabona igitondo ukabona kiri kureba ubuzima bwawe, ariko nagira nkubwire ngo umwami muri byo urimwo, muri situasiyo urimwo, mubwire ngo gumana nanje, mubwire ngo gumana nanje papa, muhenurire byose, ongera umwihubugira kandi ongera umuhe byose, umubwire ati gumana nanje mwami, gumana nanje mwisa wabeza, kuko nagufite, kuko nari kumwe nawe, ntabwo nabasha guhumeka, ntabwo nabasha. Mwibutse ko ijambo ry'Imana iratubwira ngo satani igikoko kigenda cyasa n'igishako nk'icyoncomera, so umwasi ntigera aryama, ntigera asinzira, ntanagira n'ubunebwe nk'uko abana b'abantu tugira ubunebwe. Hoya hoya, kuko wowe nta mwanya gifise, aramaze kumenya ko atagiye agifise cyo kuba kuri ino si. Rero mwene data
mwagiriye ubone ko kumenya Kristo umwami n'umukiza, goma mwo mwami utendebukiwe, urushe uremerewe, umuhamagara kumane nawe, umuhamagara kuyobore, umuhamagara kuganze, umuhamagara kugenda imbere ibitaringaniye biringanitse. Hanyuma uyu mwamwumvise ni umurundi kazi yakomeje kubona yitwa Prince, yitwa Prisera Princessi, amaze kubona ibyo abantu bagiye bandika, ibyo abantu bagiye bavuga, hanyuma haise hazaho amakuru ababaje kubayoboke b'itorero ADPR PCIU, umuvugizi founder yirukanwe hanyuma bazanye, ndabona Pastor Daddy yazanye, ndabona yakoze ikiganiro, katucyumve iki kiganiro tukirese. Uri ku mutima wanjye iteka ryose, wanazongoroka isi yose. Ni amagambo sema ngo isi yose, ibihugu bitandukanye, amaso yarebye benshi, ariko ageze kuri wowe Gihozo, umutima wanjye urahora. Hari benshi nongeye ngo hari benshi. Ni amagambo Anastasi yabwiraga umugore uruyinca mugongo kuko mwari mumenyereye ashyizeho video, ndabona bayikuye ku Mpanuro TV, tubagezaho amakuru kandi n'ubundi avuga kuri gospel. Ndakwibutsa gukora subscribe, like and ashyizeho n'ibaruwa, rero ashyizeho n'ibaruwa muzaniye amakuru ababaje, amakuru navuga ngo ntago ari amakuru aryohiye umuryango, aho urugo rwa Bishop Nyimpeta Anastasi rumwe abantu benshi bajyaga bakompreninga, aho bavuga ngo umugore wa kabiri, noneho birangiye tumenye ko ari n'uwa gatatu, kuko hari uwa mbere witabye Imana, uwa kabiri akaba ari we mama Eric cyangwa se mama w'abana biwe. Rero noneho uyu wa gatatu bashinze urugo itariki 3/12/2022, hari hashize umwaka umwe n'amezi 8, uru rugo rukaba uyu munsi wa none rusenyutse. Ibaruwa ngira ngo mwayibonye, aho Nyirimpeta Anastasi yasayininze asayiningira umugore we ko batandukana mu buryo bwemewe n'amategeko, ko urugo rwose rukaba rutagihari. Akanya tuvugana urugo nta rugihari, kuko umugore yemeye ko rwose akuramo akarenge kiwe, ndetse agatwara imyenda yiwe, ibindi byose bigatwarwa na Bishop Nyirimpeta Anastasi. Uru rugo rero rusenyutse nyuma y'uko hari amakimbirane yarari hagati yabo, bivugwa ko Nyirimpeta Anastasi atajyaga anaba mu rugo, umugore akaba ashobora kuba yamaraga nk'amezi ageze no muri 6 atarabona umugabo. Ubwo rero nyuma y'uko mubibona ko yari yashingiwe n'abazungu, byose bibaye impfabusa, hanyuma akaba ari umwe mu bavugwa ko yari ayoboye itorero rya ADPR, uruhande rumwe rurimwo abitwa ba Mico Myiza, ba Karenzi, abo ngabo yarayoboye cyangwa se yarahagarariye nk'umushumba mukuru wabo, nkaba mbabwira ngo kondoleyase, kuko rwose biragaragara ko bapfushije bahagaze aho amavuta bakoreraga munsi yayo, rwose abashije kubatengwa. Ntabwo byoroshye rero, harimo abantu b'abasaza biyubashye mu Fabien kipe Bishop Nyirimpeta Anastasi yarayoboye
abo bantu bose urumva basa nkaho basigaye mu kangaratiti cyangwa se basa nkaho mu byukuri iyi nkuru murayibona cyangwa nagerageje kugenzura ngerageza kukurikirana nyuma yaho nifuje kuba navugisha umwe mu bantu bagize kuba navugisha umwe mu bantu ba navugisha umwe mu bantu ba bo ku muyumbo hanyuma birangira rero birangira ndagira ngo ndebe niba mu byukuri nabona umuyobozi w'umudugudu waho hantu ku muyumbo hanyuma nkaba namuvugisha kugira ngo turebere hamwe ese koko urugo rwa Bishop Nyirimeta Anastase rwasenyutse ese nibaruwa iri ntuze bimeze bite hanyuma dukurikirane turebe turakwakiriye umukozi w'Imana hanyuma ndi mu kiganiro turasuzanya mukanya hanyuma turebe ese koko urugo byagenze bite n'ukuri cyangwa sukuri ndagira ngo rero nge mbanze mpamagare umwe mu bantu basinye kuri urupapuro hanyuma nimara kumubona hanyuma muhamagare nimara kumuhamagara hanyuma tuvugane nankundira ndabwira ko ndi mu kiganiro nabyemera rero ubwo niho turi burebe ndagira ngo mpamagare umuyobozi w'umudugudu washyizeho umukono ndebe niba ari we koko yitwa Hakizimana Pande karindwi icyenda zeru mirongo irindwi tumuhamagare hanyuma turebe niba koko ese ibi bintu ni ukuri si ukuri bimeze bite kugira ngo abantu tumenye ibi bintu bimeze bite kuko uru rugo byaba bibabaje cyane ku buryo rwose nyuma byaba bibabaje cyane hanyuma munyemerere turebe tuvugishe umuyobozi w'umudugudu wasinye kuri uru rwandiko 79 90 ihangane tuvugishe umuyobozi Hello, mwaramutse neza mudugudu. Amahoro y'Imana nabane namwe. Yego. Umuyobozi w'umudugudu warubona tuvugana. Nitwa Pastor Claude ndi mu kiganiro. Hari ibaruwa tubona yitwa Bishop Nyirimeta Anastase na Josine. Yaba ari ukuri? Yego. Bari batuye muri Karembure mu murenge wa Gahanga narayimvuyeyo nabonye ibaruwa izenguruka kuri social media ku mbuga nkoranyambaga niyo mpamvu rero nifuje kubahamagara kuko mbona ku ibaruwa hariho nimero zanyu nifuje kugera aho bari batuye muri Karembure numva bambwiye ibintu byinshi bagiye no kuregana muri RIB umugore wa Anastase wa Bishop Nyirimeta ndetse n'umuhungu wa Anastase witwa Eric nyuma yaho rero Eric na Anastase ngo batwaye imodoka bari bafite ifite plaque y'ingande bayijyana i Bugande igumye i Bugande nyuma yaho ngo hari amafaranga Anastase yaje kwakira agura ikibanza mu mazina y'umuhungu we Eric akigura nyabagendwa mu murenge wa Rilima muri Bugesera
Ayo ni amakuru nakuye muri Karembure. Hanyuma Anastase avuga yuko ngo umugore nga mwangira abana, ariko mu by'ukuri abaturage batubwiye bati niba hari umuntu ukunda abana n'uriya mugore wa Anastase, ati cyane ku mwana wa Anastase yaranamwirukanye umwana w'umugore. Urumva rero ku buryo ngo no kwimuka bimukira aho muri Muyumbi wanyu muri Rwamagana, umugore yari yanze kwimuka bitewe n'amakimbirane bari bafitanye. Bageze aho ngaho biragaragara ko umugabo yabeshye umugore ko bimuka, ndetse ngo bageze aho bivugwa yuko ngo yagomba kujya Rwama, bagomba kujya Kiramuruzi muri Gatsibo. Niko kuri niko byageze bwana mudugudu? Niko bimeze. Iyo mubibonye nk'ubuyobozi mu nzego z'ibanze, umuntu mu mibanire mibi itari meze neza, umugabo akabeshya umugore ati twimuke tujye kwimudugende iwacu, ari trick akoresha kugira ngo asende umugore, niye nama mugira abaturage muri rusange muri ka kagoro bakababyeyi? Mbo ibyo ngibyo wenda mu kagoro bakababyeyi buri gihe no mu nteko tuba tubibabwira. Yego. Ariko urumva yuko abo bantu bari bamaze iminsi mike cyane bimukanye ibibazo, kuko umudamu niwe wampamagaye bwa mbere. Yego, Josine. Arampamagara aranganiriza nyine ku bintu ikibazo kimeze n'ukuntu bimutse bimeze. Umugabo nawe yaraje nyine tubiganiraho kuri uwo munsi, nagiyeyo tumaze kubiganira, ariko nkumva umugabo ni udashaka umugore. Yego. Kuko cyane umugabo yavuga ngo umugore ngo amwangira abana, ariko ukabona nta mpamvu zifatika. Akavuga ngo umugore ngo icyo shingira ngo umugore ngo yigeze kuraza umwana mukuru hanze. Witwa Eric. Nanjye naramubaje none se ari umwana wa akagenda akaza saa sita za nijoro cyangwa saa tanu. Yaravuye ni Bugande. Amakuru nakiriye muri Karembure mu murenge wa Gahanga bavuga yuko ngo uwo musore ni umusore nta nubwo ari n'umwana, yega ni umusore hafi y'imyaka 20 na 30. Naramubyaye agenda we waramubyaye usibye kuri umubyeyi mu murengane. Yagiye aje saa tanu za nijoro cyangwa saa sita, ntigeze amenyesha aho ari, wagenda ugafata mama. Ndavuga ni kuki uticaje umwana ngo umubaze impamvu z'ayo masaha? Kuki utamutoje niba aba ahantu mu rugo kandi ari urugo rw'umugabo n'umugore, niba ari butinde kumuhamagara ngo amubwire yuko ari butinde amubwire n'ibyo ari butindemo? Yego. Ibyo narabimubaje umugabo ntiyagira icyo nansubiza, ndongera arambwira ngo ndavuga niba ari n'icyo ngicyo kibiteye wenda icyatuma mutandukana, reka tubakorere amasezerano. Umugore tumuha inshingano yuko atazongera kuraza umwana hanze, ariko nawe n'umwana nawe tumwandikishe akora amasezerano y'igihe agomba kwinjirira mu rugo, nuko agomba kubaha uyu mubyeyi. Umugabo akabyanga ngo umuhungu we ngo ntacyo arandika. Ndavuga niba se atacyandika, umukase warandika ibyiki? Yego. Ndavuga rero niba wumva ushaka gukoma umuhanda, ahubwo numva uyu mugore we mudashaka mushaka kwirukana. Ngo ngiye ngo naguma aha ngaha akagumana n'abana, ngo ngiye ngo ndahita muta ngo sinzongera gutanga rasiyo. Ndavuga n'udatanga rasiyo azajya agurisha akabati, agurishe matora, agurishe ibintu byose abone ibimutunga. Kuzageza igihe niba tubaza twe urwego rw'ubuyobozi tuzavuga yuko kuba mwicisha inzara akabura uko abaho akabigurisha. Yego. Abonye byanze nibwo yatetse umutwe rero wo kumubwira ngo nyiri inzu ngo yashatse ngo ukuntu bimuka. Urumva n'imitwe yakoreshaga kuko yumvaga byose byanze ibyo ngibyo byo kumutanye. Kubera ko amakuru y'igahanga baduhaye muri Karembure sinzi niba wabuhazi, hariya ni munsi ya gare ya Nyanza ariko ni mu murenge wa Gahanga. Hanyuma muri Kicukiro batubwiye yuko umugabo ngo yamaraga amezi 8 atanataha mu rugo, hanyuma ngo umugore akaba ari aho rimwe na rimwe akicwa n'inzara, baba mu nzu y'umuntu sishaka kumuvuga akora mu nzego bwite za leta nyir'inzu, hanyuma na nyir'inzu ku buryo byamugizeho ikibazo gikomeye cyane, bashatse ngo kwimuka nijoro cyane. Umugabo ngo yari Tanzania aza giturumbuka yumvise ko umuhungu we yahamagajwe n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB Gahanga, kubera ko yari yavuze ko ngo ashobora kuzica mukase. Mukase rero ngo ajya kwishinganisha,
nibwo ngo yaje guhamagarwa rero n'undi mugabo umwe ntashatse gutangaza amazina ye bwite ntabwo aba muri social media utuye gahanga ariko ni muramu wa uwo Anastasi noneho Anastasi byumvise rero nibwo yavuye Tanzania gitaraganya araza ati twimuke nabonye inzu ku muyumbo muri Rwamagana umugore ati singeyo ntabwo narebye inzu sinayitegereje ati wari Tanzania kuki utamwe mujye kureba iyo nzu twakimukira matoya aturumva ati kandi umugabo ngo yajyaga boroka umugore we akamuboroka ahubwo yakenera kugira icyo amubwira akabona kumuborokora akagira icyo amubwira yamaze kukimubwira akamuboroka umugore ntamusubiza. Uyu munsi wa none mwarabandikiye mwakoze raporo y'imibanire mibi yabo ya iki kinyamakuru cyitwa Ikaze TV Rwanda umuyoboro wa YouTube gyewe ubu tuvugana bwana muyobozi w'umudugudu ni gye wasabiye Anastasi umuri ya mugeni. Yego. Ndumvango mfite iki kinyamakuru cy'iyobokamana gikora ubuvugizi yobokamana ibitekerezo ubuhamya gukunda igihugu ibintu nk'ibyo. Nije wasabiye Anastasi igira impeta nitwa Pastor Niyonzima Corode ubukwe bwabereye imasaka basezerana imasaka kumu pastor witwa Gaston hejuru aho bitango barishe bamwishyamba muri Macadamia ibintu nk'ibyo tukibaza kandi yavugaga ko ari Imana yamubwiye ari Imana yabimubwiye iyo mwumvise ibintu nk'ibi sinzi niba uri umukristo niba wemera Imana simbizi iyo wumvise ubuhanuzi nk'ubu ubufata ute turenge kuri umuyobozi w'umudugudu noneho ubu umukristo ubu umuntu w'uyoboka Imana ibintu nk'ibi byakirute ngiye yo numvise ibintu nk'ibyo numva abantu benshi biyitirira amatitire bafite cyane cyane akomeye mu madini kugira ngo bakunde bayobye cyane cyane abantu batekereza yuko bafite imyizerere yo kwizera Imana yego ari nayo mpamvu ubona byabaye byageze byabaye ingaruka cyane cyane mbi kuri uwo muryango washatse muri ubwo buryo ukaza no gutana ntago habayeho urukundo ahubwo habayeho kubeshya bakurikije amayerekwa n'ibindi byinshi nk'ibyo ngibyo leta warirwanya nge nkaba ndeba rero uwo mwana w'umukobwa rwose yarahuye n'ibibazo cyane cyane ariko bishingiye ku buyobe akenshi bari ku buyobe cyane cyane kuko nawe turi no mu kagari yatubwiraga yuko yize ntago ari uko yagize urukundo rwinshi cyane ahubwo yashutswe n'amayerekwa nyine yumva yuko agiye kugenda akazadamarura kamera neza ariko nawe aravuga ati nanjye ndicuza igihe nataye rwose mumbabariye mwimbaza ibibazo byinshi nabayinjije cyane kuko ntabwo ngiye nafashe umwanya wo kubyanariza ahubwo nashutswe n'amayereka nkumva rero akenshi iyo tubyumvishe gutyo nkumva akenshi na kenshi ni ba bantu usanga bakunda kusemera abakristo mu matorero yabo cyangwa n'abandi benshi cyane bakabyitirira n'abandi batabikora numva icyo ngicyo cyo nabivugaho urakoze cyane nk'umuyobozi w'umudugudu mu nzego z'ibanze abasore n'abakobwa abagabo n'abagore abadivorosheje tuvuge tuti ku kintu cyitwa divorce ni iyihe nama watanga ku bantu bifuza kujya muri za divorce mbere y'ibyo ngibyo mobilisation mu muryango turabivuga mu nteko cyangwa se mu migoroba y'umuryango nayo turayikora yego akenshi na kenshi icyo tuba tubashishikariza cyane ni amakimbirane yo mu ngo cyane bihera mu makimbirane kugira ngo habeho divorce ariko akenshi na kenshi ikintu dukunda kubaganiriza cyane ni ubwo buryo bwo gukemura amakimbirane yuko niba umubyeyi atakunogeye cyangwa umugore mwashakanye aho kugira ngo umukubite umutoteze ahore ku rutoto birakwiye yuko uhamagara imiryango ye cyangwa se n'abandi bantu b'inshuti ze uzi rwa hafi ubabwira uti kubera izi mpamvu ABCD ntago bishoboka abo bantu ni abajyanama ba hafi barabunga bigasubira mu murongo ariko niba byanze niyo mpamvu bagana urwego rw'amategeko umva rero akenshi na kenshi abantu aho kugira ngo bahubuke bajye gushaka ejo bazabe ba divorce bagomba gukora ikintu binjiyemo nk'inshingano babyiyemeje cyane kandi nkumva n'urwego rw'amategeko rugomba kujya ruhana umuntu wafashe umwanya agatesha umuntu agaciro gutyo igihe cyagera akamwangaza mu buryo umeze gutyo numva bidakwiriye rwose polisi ikiri wenda nk'amwe mushinzwe ibintu by'iyobokamana mukwiye kugera kwigisha cyane cyane yuko nk'uriya mupasiteri nta mbuto nigeze mbona yanyereye ku ruhande rwanjye yego iyo ufashe titire ye ukavuga ngo ni bishop nkareba igikabwe yavuganaga cyangwa se umujinya yabwiranaga umugore we yego imbere y'umuyobozi mbona n'inshingano z'ijambo ry'Imana aba yamaze kuzica kuko yarageze aho ararakara mbonye arakaye ndavuga ntubundi njyewe ndanigendeye kugeza ubwo nageze aho nkamubwira namubwira ni noneho
rengera izina ry'Imana wamenye nuko witwa nuko witwa umenye ko uko iki kibazo nagikemura ubese ni ikibazo cyawe kikunaniye we iby'abandi bakugana bo mu matorero yawe ubikemura uti yego urumva rero wataye inshingano kugeza ubwo iyo ubuyobozi bunaniwe gukemura ikibazo cyawe kandi nawe uvuga ngo ukemura iby'abandi uyu mubeshye hari ibaruwa bwana muyobozi w'umudugudu hari ibaruwa ebyiri tubona zitanditse kimwe ibaruwa yemewe y'ukuri ni yingi yiriho kashe ya kagari cyangwa ibaruwa zibyiri zitandukanye hari iyo uwo mudamu yanditse avuga yuko ajyanye ibikoresho byiwe yego ariko bamukorera raporo iyo raporo ntabwo yari itunganye kuko yakozwe n'uhagarariye irondo namutekano n'uhagarariye abanyerondo ndetse n'ushinzwe umutekano bari bari kumwe ariko byo kuba barayikoze gutyo ntabwo nabagaye kuko nibazi gukora raporo n'undi ninge nsanzwe nzikora nuko umunsi ntari imari nari nabonetse muri icyo kibazo nari mfite izindi nshingano yego icyo bashakaga gukora wenda ni ukwemeza yuko uwo kugira ngo uriya mugabo atazagira ibintu amugerekaho yuko atwaye imyenda ye yonyine gusa nta kindi kintu yigeze akura mu nzu ariko aho babimenyeshereze nabasanze ku kagari ndagenda nkora iyo raporo nayikoreye mu kagari nyine banayiteraho kashe niyo yemewe iyo njyewe ubwanjye nikoreye nakoze raporo nahagazeho yego nkora ibyo nabwiwe nabo nubwo umugabo yaciye inyuma akajya nyandikira mesaje ngo nagombaga kumubaza ntabwo nari kumubaza uko nkora raporo kuko ibyo bambwiye hagati yabo nibyo nakoresheje kandi ntawe nigeze mvugira ibyo atavuze raporo nuko nibyo wumvise nibyo wabonye niyo raporo n'ubundi niba yemewe naho ntabwo umuntu akumvika ngo nyandikire ibi yandi mwandikire ibyo biba byije mu manza nge nkora raporo gutya hagati y'uyu n'uyu nguyu kandi nawe wakwanariza ugasanga ko kuko byagenze niko bimeze none se aramushuka ngo ni iki cyamubujije se kwimuka kuki yabonye umugore ahavuye ntiyimuka sasa ahubwo ni gahanga yagombaga kumutamuza ahubwo umugabo akagenda n'ubundi sinzu yabo bari barimo urumva umugabo yakunze ibintu yakunze akabata kundi ntibakunda ibitanda aho kugira ngo akunde aho kugira ngo agire kuko n'ubundi ni gahanga yabishaka yari guta umugore akavuga ati erega n'ubundi ngo yari yarigeze kumubwira ngo ntabwo azongera kwishyura inzu ni gahanga ngo yari yarigeze amwandikira abaturage batubwiye ngo yari yarigeze amwandikira amubwiye ngo ntazongera kwishyura inzu rero ukibaza ibi bintu ni urumva hari abantu bakunda ibintu kuruta uko bakunda umuntu urukundo si ibintu urukundo ni umuntu uriya mudamu yarangije kaminuza yiga masters ngira ngo nyine imete yari yumvise ko ari umunyamashuri yari yifite nibira yari yanamubujije ngo no gukora akazi umugore yabonaga n'akazi mu mishinga umugabo akavuga ngo sinshaka kugira aho ujya umugore akabifungwa mu rugo mpaka so urumva rero nuko twagira ngo dukonfaminge tumenye niba ari mwebwe ibaruwa niba ari ukuri iriho kashe niba atari imfaburikano kugira ngo dukonfaminge tuvuge tuti umuyobozi w'umudugudu n'akagari barayikonfaminze iyi nkuru turi ku Ikaze TV Rwanda ni ikinyamakuru cya YouTube umuyoboro wa YouTube uze kujya kuntuze uraza kuyibona urakoze cyane kugira inama abantu bajya mu rushako n'ababana hanyuma turagushimiye bwana Hakizimana umuyobozi w'umudugudu warubona murakoze namwe murakoze kandi Imana ibahe umugisha mujye murushaho kwigisha abaturage kugira ngo mu kagoro bakababyeyi kuko ingo satani yahagurukiye ingo cyane mu buryo umwe cyangwa ubundi merci beaucoup dorier umuyobozi yes murabyumvise rero twagira ngo twebwe tubihere inkuru ducukumbuye inkuru zicukumbuye nizo tuba dusabwa na Libira tubwira ati mujye mukora inkuru zicukumbuye mujye mureka gutangaza ibihuha twagira ngo turebe niba koko iyi baruwa ari ukuri kuko ibaruwa zarebyiri hari ibaruwa tubonye ku kinyamakuru Divine Family TV byumvikane ko nabo ari kurumva na makuru nyine nyirizina akira ukuri kw'ibyo batangaje kubera yuko ibaruwa y'ukuri dore ngiyi iragaragaye ariko nayo n'ubundi isa n'ishaka kuvuga nk'iriya ikitarimo ni ukuvuga ko umugore yangaga abana ba Anastase so iriya rero niyo Anastase yashakaga yakoresheje ngo abirondo bayandika uko Anastase yabyifuzaga mu manyanga yiwe ni amanyanga umunyamanyanga ntabwo ari byo ni igihe wamusariye ariko
ntabwo ari byo kuko kugira ngo urugo rugire ahantu nkaha ntahamagara abantu babaye mu bukwe bamusabiye bagize gute abapasiteri pasiteri ndatwa ni mu bantu babaye koordinateri w'ubukwe pasta Claude jyewe nanjye wamusabiye umugore muraza kubibona mu kavideo ibi bintu ntabwo ari byo reka dusome iyi baruwa yanditswe haranditse ngo rubona tariki 20 z'ukwezi kwa 8 2024 akarere ka Rwamagana umurenge wa Muyumbo akagari ka Nyarukombe umudugudu wa Rubona impamvu uraporo jyewe umuyobozi jyewe umukuru w'umudugudu wa Rubona ndemeza ko uyu imfura yabo Josine ufite nimero y'irangamuntu ntabwo tuyivuga hamwe n'umugabo we nyirimeta Anastase ufite nimero y'irangamuntu nawe ntabwo tuyivuga bimukiye mu mudugudu mbereye umuyobozi leta cy'umunani z'ukwezi kwa 8 2024 baza baturutse Karembure uko bimuka bari basanzwe babana mu makimbirane uko niko kuri hashize iminsi ine umugabo yaje gushuka umuda yaje gushuka umugore we ko nyirinzu wabakodeshaga ashaka inzu yiwe ariko byari imitwe kugira ngo umugore agende bigaragara ko nyirimeta yagambanye na nyirinzu kuko ntiyashakaga umugore yambwiye ko adashobora gusiga umugore mu nzu n'abana be ubwo nyirimpeta yavugaga ko agiye kujyana umugore we Kiramuruzi mu karere ka Gatsibo ngo niho afite inzu kandi nyirimpeta yari yabwiye ko umugore niyanga kugenda ngo bajyane cyangwa akaguma muri iyo nzu atazongera kumuhahira urumva ko umuyobozi w'umudugudu aranabihamije kuri telefone ubwo umugore yanditse ko atwaye imyenda ye gusa none umugabo ntiyimutse aracyahabarizwa mu mudugudu mu nzu yakodeshejwe n'ibikoresho n'umugabo wabisigaranye urwego rubishinzwe rukaba rushingiye ku mategeko icyo ateganya kubasezeranye byemewe n'amategeko murakoze umukuru w'umudugudu Hakizimana Pende Dieu arasinya ashyiraho nimero ze za telefone ibyo turi bukore turagerageza kugira iyi nimero iyo yose muraza kuyibona mu inimero ya urwandiko ruratambuka mu kiganiro kuko n'uri kuri social media izi zandiko zirimo zirahanyura banyiri ubwitengira ngo nibo bazihishyiriye ariko amakuru avuga ko nyirimeta Anastase ari we wafashe inyandiko Anastase yafashe urwandiko ruvuga yuko umugore yamwangiye abana abarirwa atanga rujya kuri social media uru rero narwo rwatugezeho mu buryo buri social media munyemerere rero dubabwire uko byaje kugenda nyiribyo koko 2022 mu kwa 12 tariki 6 z'ukwa 12 nibwo nyirimeta Anastase yasezeranye n'umudamu we
imfura yabo Josine ariko mbere yaho hari kuwa gatandatu hari kuwa gatandatu kuwa gatandatu tariki 3 kuwa gatanu nyuma zari tariki 2 kuwa kane yari tariki ya mbere basezeranye mu rwego rw'amategeko basezeranye mu murenge wa Masaka ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 12 2022 basezeranye mu murenge wa Masaka isaha ya saa 8 nibwo basezeranye ndabyibuka nange nari impari hanyuma nyuma yaho twahise tujya kwiyakirira batwakiriye ku rusengero ku muyobozi w'urusengero rwa Belsheba ariwe Pastor Gasito hariya imasaka rero ndagira mbabwire ngo ibi bintu byose uyu mwandiko wose ndawuzi imetero imetero ku metero hose itoroshi nayiteramo kubera yuko ibi bintu ntabwo bikwiriye Bishop Anastasie ntabwo uhesheje icyubahiro Pastor Gasto wakugiriye neza wakwakiriye aguhesha ishema mu bantu aragumva mu bintu byinshi abantu bose bakubaye inyuma abantu bose bagiye gufata irembo twagiye gufata irembo hariya mu murenge wa Kigarama igikonda aho bita Mukobo uwari wagiye gufata irembo haruko byamunaniye gufata irembo hanyuma nza kumugoboka ko nanjye nari impari icyo gihe nijye wahise ufata irembo mu by'ukuri ufata irembo na Stasi nyuma yaho rero urumva byahise bikomeza ubukwe burakomeza gahunda zirakomeza ariko amakuru atubwira na Stasi yari afite abagore benshi yateretaga yabwiraga itariki y'ubukwe harimo umudamu umwe w'igisenyi tutagiye kuvuga amazina yiwe ariko amafoto turayakwega turayazana bya ari nabyo mu byatumye urugo rusenyuka ngo hari amafoto yaje gufatwa na Stasi yagiye kumazi ku kibuye n'uyu mudamu w'igisenyi hanyuma rero ariyo mpamvu yazanye insiri yo kwanga uyu mugore Josine baramaze gukora ubukwe Anastasie yagiye kumazi ku kibuye bajya kuryoshya n'uyu mugore ndetse bambaye utuntu tw'udukora bambaye utuntu turaho ibintu nk'ibyo so bivuze iki rero Anastasie naragusabiye nagusabiye mugere nagufata irembo ariko nanjye unkojeje isoni biri serious to be honest kandi tubwizanye ukuri rero jyewe nirinze kuko naraguhamagaye wanga kunyitaba ugira ahura namboroka nkubaza ni amakuru nibwo ndumva y'amakimbirane hagati yawe n'umudamu wawe n'umwana wawe imeze bite kujya ngo twe telefone hakiri kare ariko na Stasi wabaye agateranza bakagina wanzamba nta muntu n'umwe wigeze ushaka ko yakugira inama umuyobozi w'umudugudu wa we mu murenge wa Muyumbo warubona Hakizimana arabisobanuye neza avuga kuri umunyamubiri uri umunyakamere ufite mbese akuvuza ukundi kuntu ibi bintu rero ntabwo bishimishije ntabwo bibereye ibi bintu rero ndagira ngo rwose dushyireho umucyo Anastasie nyirimeta ntabwo yigeze yerera umucyo ntigeze yerera imbuto uyu mudamu kubera yuko bivugwa yuko ngo hari umudamu muri Tanzania i Dar es Salaam yari arimo arateretayo ariko kenshi yakundaga kuba Tanzania akaba ari Tanzania ubundi yaza mu Rwanda akaba ari kukibuye n'uyu mugore w'igisenyi bivugwa yuko kandi uyu mugore w'igisenyi ni nawe wabaye kuri table d'honneur wa serevaga hafi aho nimbivuga abantu benshi murahita mumumenya hehe uyu mwandiko rero reka mbe mureke yaha ariko mbabwire ngo ntabwo bikwiriye uru rwandiko murarukurikirana mu kiganiro rwa rutambuka ndetse na video y'ubukwe muranabaga na Stasi yabwiye umugore muraba muyakurikirana ese amagambo yabwiye umugore nta wundi agenda yabwira abandi badama ati ndagukunda nzakurongora nta mugore gira yagenda agabwira abantu ko nta mugore n'ubundi agira bityo rero na Stasi nyirimeta ukojeje isoni abashumba ukojeje isoni abakozi b'Imana ukojeje isoni itorero rya ADPR warubereye muri stati i Bugande PCIU mu Bugande rwagaragaraga yuko ari wowe ubaruye muri URSB ariko kandi nkubwire ngo ntabwo ibintu bishimishije ndetse no ku bandi bandi babigenza batya mu by'ukuri ntabwo ari byiza munyemere rero iyi nkuru tuyisubikire ahangaha ku murongo wa telefone twari twifuje kuba twahamagara umwe muri bo kugira ngo dukonfaminge hanyuma ko ndifuza rwose munyemerere nsoreze mpamagare umudamu
wanastazi nini leta kukwara chitku mudamu we mu mategeko ntibaratandukana. Munyemerere. Alo. Jozi wanamutse neza. Wanamutse. Uri amahoro y'Imana. Ego meze neza si bintu nabonye kuri maze buretse buretse biriya bintu basohoye kuri so baza wumve baza wumve eh maze kuvugana n'umuyobozi w'umudugudu wa Muyumbo anawe buri mu kiganiro live arambwiye ati na stazi yahemukiye umugore n'umunyamubiri ati uburyo namubonye n'abayobora ntakabeshya abantu kari bishop ku buryo ngo yavugiye nabi imbere y'ubuyobozi ku biro by'akagari birakomera cyane mubajije kubijyanye n'impapuro ebyiri zirimo ziratrendinga arambwira ati uganye n'ubitwa nde Hakizimana Hakizimana ku rupapuro ruriho kashe y'akagari ni rwo rupapuro rwemewe ambwiye ko ari rwo rwemewe arambwiye ati nurundi rwari rwakozwe n'abumuteka n'abirondo n'umutekano nawe yari hari atariko ntabwo rwemewe ati kuko nibazi gukora raporo n'iyo usanzwe gukora raporo ndetse mubaza ibyanditse mu rupapuro rwa mbere arambwira ati uwo na Stars Bishop wita Bishop atari ko gese namwita Bishop nkurikije uko namubonye uko yavuze ati ye nasanze atari we ati rero ruriya rwa mbere nta gaciro rufite abantu nibaruhe agaciro Josine umugabo ngo yakubeshye ko mwimutse muva Karembure muri Gahanga Kicukiro mujye Muyumbo muhageze ngo mu minsi ibiri abwira nyirinzu baragambana ko mugomba kwimukira kiramuruzi niko byageze ko ariko mudugudu abivuze ndetse no munyandiko ariko biri mudugudu se ari kuri appareil oya ntabwo ari kuri appareil we tumaze kuvugana turashoje we mvuganye nawe iminota igeze kuri 10 atanga ni inama namubwiye ko ndi mu kiganiro ku Ikaze TV ndanamubwiye ngaze kukireba iki kiganiro mu isaha imwe n'igice kiraba gisohotse atanga ni inama ku bantu bashakana vuga ko ngo yakubeshye yakwesikorotse mu buryo bwa gihanuzi mudugudu ni katubwiye kuwogiye mubwiye yuko ubuhanuzi aribwo bwatumye ushakana na Anastase kuko revo yawe n'uwo wari uri we numva ko Anastase butari gushakana ariko ubuhanuzi bukugezeho byabaye ibindi bindi mudugudu ko namubonye n'umugabo wiyubashye kandi biriya bintu ngo abikoze imyaka myinshi nk'uko yabikubwiye niwe wakoze raporo nzima ni byiza ko yari ahari ibyo Bishop yavuze akabyumvisha amatwi ye akabyibonera akabari nabyo yashyize muri raporo yabyanditse nk'uwabyumvise kuko yari ahari ndetse na mutekano mukuru kuko uriya wanditse urupapuro rwa mbere ni mutekano w'irondo ntago ari mutekano nyamutekano yabimbwiye yabisobanuye kandi nabwo biriya yanditse yabyanditse ariko Bishop amusaba kwandika so ibindi rero kuba yagusobanuriye nk'umuntu wari uhari ndumva nge nta kindi narenzaho nkuko nakurikiye ko Imana yavuze ubwo n'ubundi ngiye Imana niza kumeza kumburanira ndumva nta bintu byinshi ashaka kuvuga rwose kuri social media ntabwo wabura kuvuga kandi ibintu biri hanze bivugwa urumva niba umugabo aba yafashe akantu yatekenetse abironda akababwira ibyo ashaka ko kuko ngo n'uru rwa kabiri rwandikwa ngo yifuzaga ko mudugudu yandika ibyo ashaka mudugudu aravuga ati ngewe nanditse ibyo raporo ibyo nabonye nibyo numvise ati ibyo bari bambwiriye hamwe byose nibyo nabashije kwakira Josine biravuga ko hari ikibanza cyaguzwe mu mazina y'umuhungu wa Anastase ariwe Eric iki kibanza waba uzagikurikirana cyangwa se nimugera mu rukiko cyangwa se uzavuga uti akaje karemerwa kuri reka nkubwize ukuri yego nge ibintu bya social media ntago mbikunda ngewe nejejwe no kuba umukuru mudu bashukwa n'ubuhanuzi nabitwa abahanuzi bakababwira bati cyane mu rukundo hazamo ijambo rivuga ngo Imana yarakunyeretse kandi Josine nawe wagiye washatse kwe na Bishop yakubwiye ko Imana yamukweretse yagusengeye igihe kirekire no mu bukwe yakubwiye amagambo ati mukobwa mwiza mugore mwiza naragusengeye nazengurutse amahanga yose nshaka uwo umutima wanjye ukunda ndamubura ni wowe gusa Imana yanyeretse rukumbi aha tukibaza hari amakuru maze kwakira nakiri yavuga ko yabaga amezi 6-7 atabaga mu rugo hari Tanzania yabwiraga abantu ko nta n'umugore agira ubundi akaza ngo akajya ku kibuye kuryoshya n'undi mugore w'igisenyi nanze nirize kumuvuga amazina ari ku mwandiko zawurekura kuri episode inkuru ya Anastase episode nasomye n'ibyavugiwe ku rubuga rwitwa Divine Family Love
aba pastor batandukanye bari kuri urwo rubuga n'urwi Bugande ariko rukuriwe n'umu bishop Dr. Habineza aba muri America branch ikaba ikampura mu Bugande Bugande rukuriwe n'uwitwa Pastor Daddy abantu bagiye batanga ibitekerezo bitandukanye harimo n'umu pastor witwa Indatwa Jean Dodier yari coordinateur w'ubukwe kuri uwo munsi. Niki wabwira abantu babwirwa ngo Imana yakunyeretse tuzabana n'ukuri kw'Imana abantu nkabo abakobwa n'abagore cyangwa se abasore barambagiza ni ihe nama wabaha Josine Fra yabo dusoza. Aha icyo nababwira bazakurikirana speech ya His Excellency yabivuzeho ejo bundi bazayikurikirana bazakuramo ibisubizo ibindi nama hitamo ya buri muntu. Hari abantu batumvise iyo speech batayumvise cyangwa nange sinayumvise yaba yaravuze kuri YouTube bazabisangaho speech ya His Excellency avuga ku by'amatorero n'abahanuzi n'ubuhanuzi biriho bazagende babikurikiye numvise harimo inama nziza. Yavuze yuko abantu nkabo abasazi bashobora kuba ari nk'abasazi nawe na stazi uramubona nk'umusazi. Oya ntabyo mvuze Claude ntabyo mvuze navuze ibyo navuze ni ibyo navuze bazakurikira speech ya His Excellency yaravuze ati abantu nkabo bakabatwara bakababeshya ngo barahanura ibiki ibintu nk'ibyo ati by'abantu nkabo ati bashobora kuba ari abasazi rero nari nibaje nti ese biravugwa ko umugabo wawe Bishop Nyimeta Anastase yajyaga yambara inzoka ku mazi kuri Tanganyika yakunuze kuri Victoria y'Ubugande akahagara kuri Victoria byaravuzwe mu bitangazamakuru bitandukanye bivuga yuko ngo yajyaga afata amahembe uduhembe duto agashyira mu makoti akajya gusengera abantu nawe ni kubibona nk'umudamu we mwabanyigiye kirekire kuko umudamu n'umugabo buriya icyo umugore avuze ku mugabo ntabagisubiza inyuma icyo umugabo wabo yavuga ku mugore rimwe na rimwe 100% birenze babifite ukuri nawe niko wabibonaga. Ibyo bavuze aho hantu ntago ntagiyeyo ntabyo nabonye ntabyo nze kandi njye nakubwiye ko ibintu bya social media ntago mbikunda kandi kuvuga ko umugabo twagirana ikibazo ntago bivuze ngo njye kumuvuga nk'ibyo yaruvuze ngo ni umusazi cyangwa ikintu ntago ibyo njye ntabyo nabikora ndi umukristo nakubwiye ko ibintu byose Imana izamburanira niba nararindagiye ko bavuze ngo Imana yavuze buriya ubujeje butarimo icyaha Imana izibudefanda ku mugani w'umunyamurenge uri Imana ifite ukuntu izabigenza kandi bizagenda neza bisobanuke neza birangire neza. Josine Fra yabo urumudamu wize ufite IQ na stazi ntiyize umuntu nkawe wize ugasatira masters ni gute ufite science scientifique ikurimo ni gute wafashwe ngo Imana yavuze ukajya kurongorwa mu buryo budateganyijwe utateganyaga kubera ko Imana yari yavuze Imana warayibonye cyangwa kuki utabajije Imana ngo igusange urebe niba na stazi y'inyemeta ari gukwiye kuba umugabo wa by'ukuri koko bikaba byiswe ngo uradivorosheje byiswe ngo warashatse kandi urutwa n'indaya yo kumuhanda kuko indaya yembwa bitanu n'indaya iraranye n'umugabo buca mu gitondo bayiherekeza neza amahoro ariko we twabonye mu Rwanda ngo utwaye imyenda yawe gusa kandi iyo myenda birashoboka ko ariyo wiguriye. Oya ntabwo urwandiko ari urukiko kandi ntabwo kuvuga ko ntwaye imyenda ariyo nazanye gusa nangaga ibintu by'amahane kugira ngo bitazitwa ko njyewe nasahuye urugo mpitamo kuvuga ngo ibintu byose abisigarane byose harimo ibyo namusanganye n'ibyo najyanye ntabwo kuvuga icyo ngicyo ari ubujiji rero njyewe nashakaga amahoro ku ruhande rwanjye kugira ngo ejo bundi batazavuga bati n'ibintu yarabisahuye yego ibirenze ibyo nta ndumva nta bindi nakubwira ko ihangane gatoya ubwo mwashingizaga umwana w'umukobwa ihangane gatoya ubwo mwashingizaga umwana w'umukobwa ufite ubumuga bwo kutavuga Anastase yaragukweze araguhamagara nabona gutarabishaka ukuntu araguhamagara wanga gusuzugura umugabo bakwandika ikamba rya kibyeyi kandi wabyaye uwo mwana mamerike yari yicaye aho ngaho aranari uwo munsi agira gahinda keshi aba mama babyaye baravuga batari kuriya mugore n'inkunguzi wambaye ikamba ry'umwana atabyaye ibintu wabihuza ute n'uburyo Anastase avuga ngo umwangira abana kandi twe twarabonye ko wamukundiraga abana koro icyo icyambere cyo twari twicaranye nge nawe ndumva twari twegeranye muri ubwo bukwe bw'uriye mukobwa yego nari impari biriya bintu byarantunguye ntabyo nari nzi
So kuba byarantunguye afite uko yabitekereje kugira ngo ajye kubikora maybe yashaka kubabaza mama w'abana ariko ngiye nane nanze guhagura kuko nari nzi ko mama w'abana hari. Umaze kumva ibyo Anastasia yakubwiraga ko umugore nyina w'abana yamuhemukiye ko atari umugore mwiza nawe uyu munsi wanura akabavuga ko atari umugore mwiza wabugarukiye mama w'abana? Oya nta question mark. Urumva yavuga ko umugore wambe umugore watandukanye atari umugore mwiza urumva ko umugore yaba yarahemutse koko uravuga ati nanjye ngiye kurusyaho byibuza ndebe none uyu munsi wa none aragenda abwira abantu ko nawe utari umugore mwiza ashaka ntabwo ngenja kuri social media rwose ntabwo byemana ntabwo oya dozine reka tukureke tukwifurize ibihe byiza Imana ikurinde yatumye ubaho ukavuka ukabaho n'uyu munsi wa none iracyari ya Imana Imana yabwiye Yakobo ngo haguruka usubire ku musozi w'abasigiwe amavuta ukamiga umuhigo ndacyari ya Imana iyi Beteli nawe rero komeza gusenga Imana iracyari ya Imana baca umugani ngo umunyarwanda umwe yaravuze ngo urucira mukaso rugatwara nyoko hari umuntu hatubwiye ati Anastasia urugo rwanjye ruhaye amezi abiri atatu ko umuntu azaba yatandukanye n'umugore cyangwa umugabo atariko ndahona none hari we ruhitanye ibi bintu rero twabwira abantu inama twabaha gusenga bwira umuntu uko umukunda wamukunze ariko ijambo kuzana ngo Imana yarambwiye ngo nkurongore ngo ushake dushakane ntabwo ari byo Josine reka tugushimire ugire umunsi mwiza. Okay. Nubuhe butumwa watanga dusoza mbere yuko usezera abantu? Oya, ntabwo ibintu. Oya. Ntabwo buri muntu agira uko atekereza nuko yumva ibintu ntabwo umuntu natanga. Kuri umuntu wize usobanutse ugomba gutanga speech, ubaye n'umuyobozi watanga speech abanyamakuru bagusanze kubera icyo utinya itangazamakuru. Itangazamakuru rega warigezemo uridi byara. Ntabwo rero ntabwo ndi umuyobozi. Umunsi kamera y'impanuro TV yafataga video yanyika yikira kuri YouTube buriya mwahisemo abastari byahise birangira. Okay. Sawa reka tugushimire mugire umunsi mwiza kandi Imana ikomeze kubarinda kandi bakomeze isengesho ryanjye nuko umwe muri mwe wagira bakuganiriza bamuganije bakakuganije bakamuganiriza nuko mwakuba ku rugo urupapuro gahinduka umuyonga imbere y'Imana ariko mu byukuri nta wakifuza ko mutandukana ahubwo twifuza ko mwakubaka urakoze cyane umugisha w'Imana ubane nawe amen tubashimiye mwese rero abakurikiranye ikaze TV Rwanda iki kiganiro kiri butambuke no kuri Kiranuka TV tubibutse yuko uyu ari Bishop Nyirimeta Anastase wari wasanze umudamu warangije masters amusanga igikondo aramubwira ati Imana yarakuntumyeho Imana yanyeretse ko ari wowe ugomba kuba umugore wanjye nazengurutse isi yose Imana inyereka ko ari wowe gusa kandi uyu tubibutse ko ajya i Bugande yagiye afite umudamu n'abana nyuma y'iminsi mike atandukana n'umudamu yari pasiteri muri ADPR i Kampala ari nawe wanditseho itoro rya ADPR ari representant w'itoro rya ADPR mu Bugande muri URSB cyangwa se ubwo twahita niba twahita nka RGB hano mu Rwanda simbizi pasiteri Ndayizeye Isaie niwe mushumba mukuru w'itoro rya ADPR mu Rwanda na PCIU mu Bugande cyangwa se itoro ryitwa Pentecoste ku isi yose mu Bufaransa hirya no hino ku isi yose Pasteur Ndayizeye Isaie iki kibazo cyamugezeho mu minsi yatambutse abapasiteri bamwe baturuka i Kampala mu Bugande baza kumureba bavuga bati Nyirimeta Anastase ntabwo yatuyobora ntabwo tumushaka ni umuntu washatse wakoze divorce arongera arashaka noneho rero divorce iba ya kabiri confirm umudamu wa mbere bivugwa ko yapfuye wa kabiri yitwa Amerika baratandukanye ari mu gihugu cy'Ubugande Kampala uwa gatatu n'uyu witwa Infra yabo Josine wowe rero udukurikiranye ku ikaze TV Rwanda tubabwire ngo nyamuneka ntabwo byoroshye ariko utugerageje Anastase ntabwo yatwitabara reka turebe na Anastase turebe na Anastase turebe na Anastase buryo si byiza bibaye byiza katuvugisha twumvise uruhande rw'urwego rwa leta Nyirimeta Anastase nawe tumurebe Nyirimeta nawe tumurebe nawe tumurebe twumve icyo avuga aha telefone nyuzemo
telefone ni mwiracamo akirasona nkiri hanze Yes, telefone turamuhamagaye Bishop Nyirimeta Anastase. Ngirango mwabyumvise ubuhamya bw'umwabyumvise rero tubabwire ngo nyamuneka abantu muwe maso musenge muri maso kukurumva haje ibibazo bya ribu bari gahanga muri karembure haje muri ibu kuregana umuhungu yavugaga ati kandi mukada atagiye ntabwo tuzahonoka. Raporo y'igahanga ntabwo yari bezeza muri karembure raporo urumva bageze ku muyumba muri Rwamagana ibintu birakomera bibi kibazo so rero twe twabwira cyo ni kimwe mu itoro rya ADPR ibikomeje kuba gateranzamba kangira wanzamba mushumba Pastor Ndayizeye Isaie hari n'ibindi bibazo hari n'andi makuru timwe turabakurikiranya yo mu ntara y'Iburasirazuba mu karere ka Kirehe ndetse hazamo na karere ka Ngoma umushumba w'ururembo rwa Ngoma ndetse n'umushumba n'umushumba wa Nyamugari mu karere ka Kirehe aho hose rero nayo nandi makuru tugikwega muri ADPR byabaye agateranzamba ka nyina wa Nzamba. Turabashimiye mwese rero mukomeze gukurikirana iyi nkuru yari inkuru ya Bishop Nyirimeta Anastase n'umudamu we Infra yabo Josine uburyo bakoze divorce mu buryo rwose Anastase yaravuze ngo Imana yambwiye ngo tuzabana hanyuma muri yo tuzabana rero haje kuvamo gutandukana haje kuvamo gutandukana ese ni Imana yavuze n'abarangi bavugiye muri Anastase ni shitani wamanutse imyuka mibi yaramanutse bityo bivuga yuko ngo yajyaga ku mazi ngo yatandukanye n'umugore wa kabiri ngo bivuga ko Anastase yajyaga ku mazi ngo akambara ngo izo kamwizosi ibyo twabibonye ku kinyamakuru cyitwa Divine Family hanyuma handi ngo yafataga amahembe akashyira mu ikoti akajya mu rugo rw'umuntu akajugunyayo akavuga ati babaruza amahembe ati mukuru mwegeza intebe turebe hanyuma ya amahembe yabona akavuga ati simbabwira ati do amahembe babaruze dore ngaya ibyo byose rero Bishop Nyirimeta Anastase rwose n'umuyobozi w'umudugudu waho wimukiye urumva ko ibintu bitameze neza nabwo wabaho mu buzima nk'ubwo buriye utabanye n'inzego z'ibanze utabanye ni iyo utabana n'inzego z'ibanze mu mudugudu ibintu bigende neza mu kagari bigende neza mu murenge ahandi hose biba byamaze kuba sakasi sakadenge na sakasi ni ibintu bidasobanutse biba biri ibintu bidasobanutse turabashimiye mwese abadukurikirana rero muhabwa umugisha n'Imana tubabwire ngo geni Pastor Claude Niyonzima mwari mukurikiranye ikaze TV Rwanda kiranuka TV tubabwire ngo nakagaruka ibisigaye divorce ntabwo ari ikintu cyiza divorce ntabwo ari ibintu byo kwishimira ari ne Gahongayire yigeze kubivugaho mu minsi yashize ko atari ibintu byiza nanjye nabivuze ko atari byiza yewe divorce ni urupfu umuntu yongera kuzuka ari uko yabonye umuzura rero Imana ibarinde gupfa Imana ibarinde urupfu nubwo ibyo byose bibayeho ariko tubabwire ngo hirya y'ibyo byose hari Imana itabara Imana ishoboye byose video rero murayikurikirana y'ubu bukwe muraza gukurikirana ka video k'ubukwe ndetse n'urwandiko murarukurikirana mu kiganiro muraza kubibona muri thumbnail hose biraza kuba birimo turabashimiye mwese muhabwa umugisha w'Imana ahasigaye nakagaruka cawu